Neza nkumva urwaye urakaza. Nkundirwa kurusha dutaramanye neza urakaza. Je gukeza uyu mwari wa mwiza urakaza. Tumusanganiza impundu z'urwunge urakaza. Ukaneza usanzwe ugukunda. Tugushimiye iki gitondo waduhaye, kikaba igitondo cy'umugisha, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Warinze abavandimwe n'inshuti baturutse hirya no hino, haba hirya y'u Rwanda, haba mu ntara zitandukanye no mu turere dutandukanye, n'aha mu mujyi wa Kigali, ukaduhuriza hamwe muri iki cyicaro, duhujwe n'ibyiza, duhujwe n'urukundo. Iyo ni ingabire yawe, izina ryawe nirishimwe. Utwemerere maze ubane natwe muri iki cyicaro, ariko kandi utubere umutaramyi mukuru, utubere umugenga wa byose. Ibiganiro byose bibera aha bibe ibiganiro byatuma izina ryawe rishimwa, ibikorwa bibera aha byose bibe ibikorwa byatuma izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tucyanzika dutya tugusabye kugira ngo wanzikane natwe, ariko kandi uturangaje imbere, nanone tugera ku musozo w'iki gitaramo uze kugumana natwe. Ubuntu bwawe n'ineza yawe bitwarane imitima yacu mu izina rya Kristo Yesu, amen. Aho neza ni amahoro. Iri mpagarike n'ubugingo ariko amashyi amashangori muriho turaho. Nasize ari amahoro mu rugo. Iwacu ni amahoro, kandi urabona ko nta kavumbi. Nta kavumbi. Imana yaduhaye umugisha, imvura iragwa. Umuririmbyi bavuze ngo iyo mvura yawe ni umugisha, ngo hahoze hari urujojo. Nuko rero namwe ndabona mumeze neza, muri aho muryango mwiza, muri aho turabakumbuye, nimukomere, murasa neza. Muri aho namwe nimwakiriye ntashyo. Yego, akirirwa ubuzima bwacu. Urabwumva ute? N'ubuki wo kwimfura urakoze rwose, buraryoshye. Urakagira Imana, urakagira inka. Aho Imana naguherekeze. Yego. Hanyuma imyaka si ikintu buriya, gusoma wicaye biraza kukunogera cyane. Urakagira inka, urakabyara. Reka tugushimire. Urakoze cyane. Akaza neza rero mu gitaramo cy'iwacu. Reka dukomeze dutarame, dusangire ibyiza. Bakubwiye ko turi mu kwezi k'umuganura, buriya twebwe turatarama mu kwezi kugashira. Yego. Tuganura, tuganuza abandi, tunaganira, dufata n'imihigo y'umwaka utaha. Ugubwe neza rero. Urakagira inka Rwema rw'imfura. Ikaze wacu. Muragasangwa. Muryango wa Rukeribuga Tadeyo, muryango mugari w'Abasinga. Ntabwo nje kukuvuna amaguru ariko ni ukugira ngo oya imfura ngusanganire. Intoki ebyiri ni uko nabana Rwema rw'imfura. Reka tunabane rero tuganire. Yego. Urabona uyu ni umwikorezi, uyu akaba umuhereza. Nagira ngo mutwakirire intwererano y'iki gitaramo cyiza cy'umuryango wawe. Ni intwererano iturutse mu muryango w'Abasinga, muyakirane yombi. Komona sare we muhereza akaba ari wowe umpereje, biraza kugenda bite? Uriya ni umuhereza. Ni uwawe? Ni umuhereza wanjye. Yamara kumpereza nanjye nkagutura. Nuko. Yego. Iyi ni intashyo. Ni intashyo. Mu yandi magambo ni intwererano. Badutahije yemwe. Yego. Mwakiriye iyo ntashyo y'urukundo. Urakagira Mana. Nshuti yanjye rero, aha iwacu iyo tuje iwanyu tuza dusheje. Nakubwiye ko ari umuryango mugari w'Abasinga ariko ugizwe n'amasibo atandukanye. Ntabwo ari Abasinga gusa, hari Abega, hari Abagera, hari Abacuranya, hari n'Abagege n'Abakatsa. Hakaba imfura nyinshi z'imiryango tubana, ariko bose navuga ngo bakubiye mu isibo y'Ibihumuza, Abaterambabazi, Abavuzampundu n'Ibikwerere. Uze kunyemerera uyu munsi tugutera imbabazi. Ubwo nkibivuga muhuze ibiganza maze bumve n'izo mpundu z'ababyeyi, bumve ko turi kumwe n'abaterambabazi n'abavuzampundu murakabyara. Abo utavuzemo n'Abagesera twe turabafite. Abagesera kandi buriya nabo barahari. N'abaseba bega. Yego nabo barahari. Nabo barahari, burya sinabavuze bose ariko navunaguriye mu masibo baburizwamo. Unyemerere babana bawe bazane imiheha maze tuyisogongere. Yego, iyi ni ijambo. Nguriya numvi kwijambo uraza kumuha uburenganzira ngo taramire. Isogongera nyisome. Yego. Ubundi yabwiye dusomye tushyira mu hirya cyane tukumva ko ikwiye ijambo kuko tukayuza. Nyakirira nshuti nziza. Ngaho reka nyisogongere. Ntago nyansoma rimwe rero ngo nyumve ngewe. Oya ntago yabita naryoshye. Arya wambwiye ngo ni iki? Ni ijambo. Ntago navugira kubusa. Ntabwo bimeze nk'idahiye, ntabwo imiramo. Iyo ngiyo. Nimwe Yesu yavuze avuza ngo azatwakiza amata n'ubuki. Iryo jambo rero riri mu byanditswe byera. Nanjye ndatoranyije ijambo ryiza ryavuzwe n'umwami ukomeye. Nanjye nsanga nkwiye kugutora ubuki bwiza, kandi ubuki burya mu Kinyarwanda yari inzoga yaturwaga ibwami. Ariko umwami Yesu arayibatiza ijambo ryiza ngo ubuki bukwiriye imfura nkawe ukabubyara we. Buraryoshye. Iraryoshye. Nimushimire ko babashimiye amaturo meza mwatuye, ndavuga kibindi cy'ubuki. Inshuti yanjye, reka nshyike mu byicaro maze ubundi dutara. Buriya nkomeje kuyisoma mpagaze yankubita hasi. Wayumvise? Niyo mpamvu ndi buyisome nciye akaboki. Yego, nanjye kanegera imfura tungana ubundi tuganire. Urazi neza ko ubushize twaje mu muryango umusaza Murasira Jafeti, tuzanwa n'ijambo ry'urukundo. Kandi Yesu nawe yasize atubwiye ngo ntitukagira umwenda uwo ari wo wose ngo uretse urukundo. Duhora n'umwenda iwanyu rero, ni umwenda w'urukundo. Turabakunda mukadukundira namwe mukadukunda. Tuza tuje gukomeza ibyo basogokuru n'abasogokuruza baturaze mu muryango wanyu. Tuza tuje gusaba irembo, ariko atari ukurisaba nk'abanyamahanga, ahubwo tuje kurishimangira, kuko irembo n'abasogokuruza bacu basanzwe baza mu muryango wanyu, ariko nanone basiga baturaza umuco mwiza wo kutazatatira icyo gihango. Tuzanwa rero n'ijambo rivuga ngo tuje kugira ngo tubasabe mutwemerere irembo ry'umugeni. Muravuga ngo si ubwa mbere irembo ry'umugeni muraritwemerera, kuko iwanyu tuzi ko hari amarembo atandukanye, ariko irembo rwema rw'imfura twasabaga ryari iry'umugeni. Muritwemereye rero tuza kugirana ikiganiro gikomeye kijyanye n'uko dukwiye gusigasira ijambo twavugiye mu muryango, kandi ibyacu tubihuza n'ibyanditswe byera. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mu migani ngo ururimi rubeshya ntirukwiriye imfura. Dusanga tudakwiye kubeshya umuryango wawe, umuryango wanyu, kandi dusanga byaba n'ikinegu n'igitutsi mu muryango wacu turamutse duhirahiye tukabeshya umuryango wanyu. Turatebutsa rero, muratubwira ngo ku itariki nk'iyi umuryango uzaba uteranye uri mu gitaramo cy'umuganura, mwizihiwe, natwe tuzaze twifatanye muri uwo muganura. Mu muganura rero kuva na kera abantu bahaga abandi amaboko, tukaba twifuza ko muri uyu muganura, muri iki gitaramo cyiza, mwemeye ko natwe duhabwa umwanya w'ijambo mukatugira nyambere imfura z'iwacu, twagira ngo tubasabe umugeni. Iryo rembo ni irembo ry'umugeni, tubasabe umugeni. Umugeni tubasaba si ubwa mbere tusabye hano iwanyu umugeni. Tugiseruka ku irembo mwabonye abakobwa beza, abakobwa twasabye mu muryango wanyu. Tubanze tunabashimire muri iki gitaramo cyiza, abo bakobwa baraturumbukiye, basa na burumbukiye ababyeyi bagera n'abakatsa n'abacuranya n'abandi. Baraturumbukiye batubera abakobwa b'umugisha, babyara abahungu n'abakobwa. Tuje twanze ko bagana mu byicaro batabateye imbabazi, kugira ngo imbabazi zabo, imbabazi babatera zize kubatera n'akanyamuneza ko kugira ngo muze kutwemerera muduhe umugeni tubasaba. Turasaba rero umugeni witwa Cecile Tuyisenge, kandi turamusabira umusore wacu dukunda cyane Kamari Yves, akagira n'agatazirano yitwa Emmanuel, Imana iri kumwe natwe, cyangwa se akabyiniriro ko mu muryango wacu, kubera ko ari umusore mwiza, umusore uteye imbabazi, yaje mu muryango turishima, turavuga ngo Imana iri kumwe natwe. Akaba rero umusore ukwiye ibigwi, ukwiye kuba umukwe wanyu. Ni umusore umaze iminsi ari ku nkiko z'igihugu, ni umwe mu basore bagiye mu butumwa hanze, ageze hanze yegukana imidari n'igihugu kiramuhemba. Ni umwe mu bavumbuye ubuvumo bwarimo hoteli muri Cabo Delgado, ibyihe barabihinda bihura n'igihunga, maze abafashe bazima, asa na rya jambo riboneka mu gutegeka kwa kabiri, ati uwatsindishije inkota ntukamwice. Ayo ni amagambo Elisa yabwiye umutware w'ingabo za Isiraheli, aramubwira ngo ahubwo izo ngabo zitware uzihe amazi zinywe, nurangira uzibwire zijye kuvuga Imana yo mu Isiraheli ko ari Imana itagira nabi. Inshuti yanjye ni umusore utagira umwaga, ariko afite igikundiro. Nunyemerera umugeni ntaza kumutumaho, aza kuza nakugera mu maso aragutera imbabazi, Bavuge ati ni ukuri yakwiye kuba umukwe wanjye. Urakabyara winikije, ntavuze byinshi, ndazi ko ukunda igihe nka wa mwanditsi wanditse ngo ducyaho wica gahunda. Urakagira inka, urakabyara winikije, murakagira abakobwa beza, murakanywana n'umuryango w'Abasinga ndetse n'inshuti zawo, murakabyara. Nibagushimire rwose umuryango wacu. Yitwa n'irindi zina? Tuyisenge. Tuyisenge. Abantu bari aho bari kuyisenga ngo bamubone Cecile. Yewe ari no gusenga, twaje dusenga tuvuga ati tuyisenge Cecile, Uwiteka Imana yacu, urugendo rube ruhire nka rwa rugendo rwa cya gisonga cya Aburahamu ajya gusabira Isaka n'urwema rw'imfura. Ngo nuko ku masaha y'isaa 9, ku masaha yo kuvoma y'abagore mu muco w'Abisiraheli, ngo akubitana na Rebeka mubyara we. Rega n'ubundi naje gusabira umuhungu wanjye, musabira mubyara we. Ibyo mwasenze rero bibagirirwe. Amina. Amashyi ni makeya, twongera amashyi n'impundu. Icya gatatu. Karame inshuti. Umukobwa ni uw'umuryango. Usanzwe ubizi. Ibyo ndabizi pe, turabisangiye. Harya nze ndebe inyuma hano hafi, ndebe niba ba nyirasenge bahari. Ntibabura mu gitaramo cyawe. Nibamara kugira icyo bavuga ndabona nkubwire. Abo basenge? Abo nibo batoranijwe. Kuko ari nabo bavuze ubutumwa bwa mbere yuko Yesu yazutse. MC ndebera nyirasenge w'umwana hariya aho. Umuhe mikoro atubwire niba uriya muryango abona twawuha umugeni. Batubwiye inkuru nziza ko umwami wacu Yesu yazutse, n'ubundi barampa inkuru nziza ko umugeni rwose tutamubura muri uyu muryango. Nk'umuryango cyangwa se abanyamuryango, nta mpamvu n'imwe mbona tutabaho umugeni Cecile Tuyisenge. Mu izina ry'umuryango no mu ryanjye bwite. Yego. Wemereye umugeni. Urakabya. Amashyi n'impundu umuryango mugari w'Abasinga n'inshuti zanyu n'abavandimwe. Mujye kuzamura hejuru maze ubundi mukome mu mashyi impundu ubugira gatatu. Hejuru ibiganza hejuru. Dushimire umuryango. Amashyi muhuze ibiganza. Muhuze ibiganza nshuti nziza. Nuko reka tubakeze, mukwiye gukezwa mu gitaramo nk'iki nshuti nziza. Rakoze cyane. Nshuti yanjye. Iyo niyo gushima. Turashima umuryango mugari w'Abagesera nshuti yanjye. Ndakumva. Impundu ziva mu mbere. Yego. Nyemerera. Uragira ngo wanga gutenguha tuma mukuru. Nushaka umperekeze mbonereho mugwe no mu byana regana namushimiye. Yego. Niwo mpa uburenganzira. Shimire senge. Senge mwiza. Muryango mwiza mwampereye igikwiye senge tukamushimira n'amashyi rwose buraho mama. Ibiganza impundu n'amashyi dushimire ya mubyeyi mwiza wagaragaje amarangamutima. Uragahorana abana beza, turagushimye nshuti yanjye. Iyo ni ishimwe ryawe. Ntiwavuze ngo uza gusaba irembo wasize inka yifata rembo n'izindi ziyiherekeje rwema rw'imfura. Reka nkorohereze. Nuza kubyukurutsa. Yego. Tuzahitamo izikwiriye Cecile. Hanyuma izindi uzimure. Kozabya inziza tuzizi. Ahubwo uyimbwira uti izazi nizaje ziyimenyereza ziherekeje niho muzishima. Nibyo navuze. Ndemera kuzibaha rwose nk'inkwano mupfa kuba mwazishimye. None ko izi zikomokaho tuzizi. Yego. Zikaba zaratunyuze. Yego. Ko atari ubwa mbere dukwereye, ntibubu bwa kabiri, ntibubu bwa nyuma, twazishimye. Murakabyara. Twongere duhuze ibiganza muri aya masaha meza, izuba ritararenga, mutugiriye neza, tubagiriyeho umugisha. Nuko nuko. Imana izabarinda ibyago. Nuko. Nagira ngo rero ubwo unyemereye inkwano wazishimye, utaza kuza kumbaza ngo ndisabira, unsabira namukubwiye, ahubwo nusanga bikwiye ko Twamutumaho. Ahubwo narengeye kukubaza niba ntabwo twagendana, kirazira. Ntabwo twagendanye, ariko numva bikwiye ko aza kugutera imbabazi nk'umukwe wakoye izashimwe n'umuryango, araza agutera imbabazi, ariko nanjye iryo gaju ritagaju kumwera. Ariko ntaze kundamutsa, ariko urumva yaramutse abakuru, yararezwe. Araza mu muramutse mwumve ko ari n'umusore ukwiye umukobwa wacu. Iwacu ntituramutswa n'abakuru. Reka kirazira. Noneho yego, ahubwo bigire byihuse kuko yarari ku nkiko z'igihugu. Reka mbwire Harerimana Faustin. Rwanda yaze ntiri hafi. Ni ugufata rukobuta ahari ikagenda ikamuzana. Sinakubwiye ko ari ingabo ya RDF n'ibigwi byayo, ntubizi Faustin? Umuduhamagare ndabizi mubana ku rubuga anyarutse. Murakoze cyane. Niko aba bana se ntimubona ko bateye imbabazi? Nta kindi mwabikoraho? Ndabibona ko mushaka kubakira n'amashyi n'impundu, mubigenze mutyo nibwo buryo bwiza. Oya bambe, ubwo ari amashyi yakira abakwe nimuyongere, ndabibasabye kandi cyane rwose. Ingoma murakahora n'impundu, murakatunga mama. Uzi kwiza impundu zanyu no mu ijuru zigerayo mbyumva. Murakagira Imana. Imbabazi by'ikirenga ni muhamaho, umwana uteye imbabazi by'ikirenga naseruke. Ngwino rwema rw'umuho, ngwino mfura ya data, ngwino Ive wa data, ngwino nshuti yabeza. Ntacyo mukuru wawe naguherekeze, ntacyo bitwaye naguherekeze, hanyuma tukwakire tuguhe ikaze. Aho ntekereza ko mugiye kuyongera bikomeye cyane rwose. Aha. Mukuru wawe nagufashe inkoni. Ive ngwino ma, erega nubundi ntawe ujya kwa data ntamujyanye, ngwino ngutura ababyeyi imfura ya data. Ngwino bambe nshuti yabeza, urakatungura kaza. Nibagukomera amashyi yanjye bazayakome ikindi gihe, ntacyo bitwaye, uragatunga. Unyemerere rero mama ngutura ababyeyi, nguture data Rwabuhihe, ngutura ababyeyi beza bakuramutse, sabire n'umugisha wa kibyeyi. Sintoranya abana rero na mukuru wawe nakomeze mubigenza mutya, hanyuma namwe igihe nikigeranya gasana zagobora, nimuze ababyeyi babakore mu biganza babasabire umugisha. Nimuze ma, nimuze nshuti yabeza. Ariko cyari bato ndababona amashereka mu maso, ariko igihe nikigeranye nyine Nyagasana zabigenza uko bikwiye. Namwe nimuramukanye, ntawe utoranya abana bose ko ari abanyu bakaba bacu, n'umugisha cyane ubwo bagira amahirwe ababyeyi bakabakora mu biganza bakabasabira n'umugisha wa kibyeyi, birakwiye cyane. Ego ma, mukaraza mwiza gakomeze kwa kundi kwawe. Utiyamutatse inoza koko, uko niko kuri. Ive ndagira ngo wongere unyemerere useruke, ongere useruke rwose, uze nkomeze ngutura ababyeyi. Ndabigusabye ngwino mwenema, ngwino mfura ya data, urakatunga utunganirwe. Maze rero muryango mugari twese tubigarukaho. Ese ko muyakoma make mwagize ngo kubona umukwe n'ibintu byiyoroheje? Inka yanjye wagize ngo wabyuka mu gitondo maze ugasenga isengesho rigufi, Munyagasani ngo ngusabye umukwe, akaza mu gitondo. Bambe biva mu gusenga. Kandi nimujya mubona mubonye umukwe, ukabona Nyagasani aragoboye, ukabona Imana iguhaye umukwe nk'uyu nguyu, ukabona Nyagasani aragoboye, ukabona Imana iguhaye umukazana, mujye mubishimira Imana. Iki ni igikorwa gikorwa na Nyagasani wenyine, niwe mugenga, niwe ugena ibidukwiye mu gihe gikwiye. Ubwo Imana rero duhaye umukwe, nongereho w'imfura nka Ivi. Ntabwo murabona ukabona hari umukwe waje, ariko ukabona ni umuja muri aho ngaho, nawe wamubona uri nyirabukwe ukikanga, wamubona uri sebukwe ukumva ibikuba birakuka. Ariko Imana iguha uyu mukwe w'imfura wubaha Imana n'abantu nk'uyu. Niyo mpamvu tuba dukwiye gushimira Imana ibikirenga. Mwongere mu mukomere amashyi arayakwiye, ndabibasabye. Ndagira ngo wongere unyemerere uzamure ibiganza usoze n'abariya babyara bawe bagusekera. Ongera mama urakatunga. Turakwakiriye, tukwakiriye wishimye. Ngaho hinuka urebe bariya basenga bene wanyu nibatagukomera amashyi birabareba, ibyo ni ibyabo. Nabo bazamura ibiganza basuhuze. Ese uyu mwana yigeze agera mu bapadiri ko yitonze cyane? Wigeze ujya mu iseminari? Ngwino mama. Hanyuma ba bantu rero bamaze igihe bambaza ngo nasaga nte nkiri muto, dore nuko nasaga nkiri muto. Nasaga n'uyu muhungu mwiza. Ngwino mfura ya data, tukwereka icyicaro Ive nkunda, tugutuye ababyeyi, kandi tuzaguhorane mama, urakatunga, uzahore wizihiwe. Unyemerere uwo wari ukomye amashyi ari mu mwuka cyane, Imana iri kumwe nawe. Ahubwo rero ngaho wowe n'igisonga rero, uze niba hafi ari aha, ariko ni naho hafi, nimuze n'igisonga seruka Ive na mukuru wawe, nimutere intambwe, hanyuma muze rero mbereke icyicaro cy'umukwe wakoye. Ngwino Rwagete, ngwino mugabo utajorwa, ngwino w'imisoso myiza yahogoje abakobwa b'i Rwanda nabi bwota amasimbi, useruke cyane, ababishima nibagushimire, bamfashe kukwakira mu cyicaro cy'umukwe wakoye. Aha, ngwino ma. Yego mukaraza mwiza. Nabajije abanga kurutwa bati ntavogerwa, mpamiriza imbabaza ngwa mu nka y'intajo. Aha, urakoze cyane mukaraza mwiza. Protocol mwakwereka ababyara banyu aho bicara, ababishinzwe uko mwabiteganije bari he? Ariko ntekereza ko bamwe ari aha, abandi naho, namwe mwirwaneho. Abari bambabaje ni bari mwe, niyo mwakwicara aho mugeze. No, umwe nakomeze hariya. Eko niko nibwira babiteguye, simbizi, ariko nabyo ni byiza. Mubyeyi mwiza ndagije Imana, koko twagize umugisha kuko twiragije Imana, ariko tukagira n'umugisha ukomoka ku babyeyi bacu. Ndavuga mwe dusangiye iki gitaramo aho duhaye ikaze. Ngira ngo wanabibonye ko nagiye ngerageza no kumutera ububyara, ariko agaseka ziga, kandi impamvu urayizi, umubyeyi ni nkundura agahorana ijambo. Ibyishimo ntibiramusaba byose, cyangwa ugize uti kaje wa mugarura. None se ntubyumva nawe kuri mukuru? Ngaho uwo mukobwa mwiza, iryo gaju ritagajuka, muheruka akiri muto, akiri mutoya. Mubyeyi dukunda, ibyo avuga nawe wabyumvise nkanjye cyane. Ndetse munyemerere rero tumutumire cyane cyane, ariko kandi tugaruka kuri izi mbyino z'iwacu, ariko cyane cyane kuri bya bihozo by'abari b'iwacu i Rwanda. Ndagira ngo ntumire rero inkumburwa mwanzike, tumutumire mama dukumbura, nyirarukundo ugaba urukundo rusesuye, mama Gasana Kibere nkirembera. Tumuhe ikaze cyane mu gitaramo, tumwakire izuba rirashaka igicaniro cy'amahoro, tumwakire nyina w'abeza, ndavuga nyina w'abantu, tumuhe ikaze cyane mama anyemerere aseruke azatera ababyeyi imbabazi. Anyemerere duhe ikaze barumuna ba Cecile muri iki gitaramo, nabo abakobwa beza ari muhoze ibiganza, nabo tubakire n'amashyi menshi. Rumunaka we n'abasaza bawe basigiye nde? Benyo kukubyara mama umusigiye nde? Bena batoba we watetesheje ngo bazize iki? Bene inshuti zawe mama ziziyambaza nde? Mana shenge wikwiririza abana mama. Azarwubake neza murusheho kumusabira shenge azarwubake neza murusheho kumusabira shenge azarwubake neza. Munyemerere mama mwiza nawe tumuhe ikaze cyane, ikaze Cecile n'abasaza be aho bamugaragiye bya gipfura koko. Twongere tumwakire n'amashyi n'impundu cyane. Atumwa gaseke karuta kandi nzabitura n'amasenge. Protocol kwereka aba babyeyi aho bicara, bakuru ba Cecile bashangazi bato batari gito bakajya kwicara nkuko biteganijwe. Ego DJ mwiza akazamure kwa kundi babereka icyicaro. Ubu muziranenge nibyo kukuriranga kandi ntabwo wivanga, uru rugero mu rungano rwawe nukuri kukugira ibanga kandi ntabwo wirata, uru rugero mu nshuti zawe, uru rugero mu mico no mu myitwarire, arahirwa uwo mukomezanije urugendo, uru rugero mu batuzi twubaha, mu rukundo ni wowe cyitegererezo. Urakoze cyane, nshimire mushiki wacu udufashije iyo protocol. Ndagira ngo hanyuma n'abari bahuze nimuhuguke mu nteza amashyi tumwakira umwari mu gitaramo n'amashyi n'impundu cyane kandi. Mubyeyi Rwabuhihi, unyemerere rero nimwe mutumiye mushiki wanjye, unkundire maze utere intambwe muze mumuramutse, ariko kandi mugire nuko mumusabira umugisha wa kibyeyi, mumuhe n'uburenganzira bw'abaramukanya nabo n'abamuramutsa nkuko bisanzwe mu muco wacu. Ngira ngo basaza be baraguha akanya nkuko umuco uri. Mashyi n'impondo umuryango w'abasinga n'inshuti zanyu. Maze rero ngutumiye mu gitaramo kubera impamvu yo kukubwira. Baza kukwereka umuryango wacu, barakwakiriye, ariko aba bantu, uyu muryango w'Abasinga waje uyobowe n'umugabo witwa Ndagijimana, bukwereke mu kanya. Ariko bageze mu rugo rwacu baterura ijambo bati tuje gusaba umugeni. Nibutse ndebye aba bantu bose ndavuga se abasaza ngana gutya baje kwisabira umugeni, barambwira ngo hari umuntu aje gusabira wa Yves, uramuzi? Baramuzi, ni mushimiro wavuze ngo ntamuzi, twagira dute? Ubwo rero twibutse igihe wavukiye, dushaka bikwiye ko twagutanga nk'umugeni, ntabwo twagutanze nk'umwanzi, twagutanze nk'umugeni. Abakosha baradukwera turazishima, batwereka n'umukwe turamushima. Ubwo umuzi nawe wari wamushimye, sibyo? Yego. Ubwo rero Ndagijima, inshuti yanjye, haguruka rero mwereke Cecile. Akubita wa mwana umurinde kurira, ibyo arabwibyereza rwose. Urumva arambwiye ngo yaba ari nkawe cyangwa bariya ntiye kubyemera, ariko uwo wavuze nawe yaramuzi. Aramuzi. Yamumenye. Nakubwiye ko urugendo rwacu ari ruhire, twaje twasenze rwose. Aho banza rero muramutse, n'ubundi wari umukumbuye, wari uzi ko nagira mbanze gushimire wanywana yanywana nawe. Muryango mwiza, mwongere mushimire iyi mfura rwose, arasobanutse. Urahoma ni amahoro, Yesu nashimwe, haleluya. Oh mama, mukazana wacu burya azi no kuvuga ngo amena. Yego mwamwakiye di, umwakire. Ubugira gatatu rwose ababyeyi, ariko ntabwo bicaye hariya honyine gusa, namwe twongere impundu n'amashyi. Murakagira impundu babyeyi beza, kuze cyane. Mukobwa wacu, uyu ni umuryango w'Abasinga, harimo Abagunga, harimo Abega n'inshuti zacu zose, harimo n'abanyabyinshi n'abanyabyinshikazi. Muryango mwiza, inka mwatanze, inka mwakoye uyu mukazana, ni ukuri inzobe ye ni yayindi y'umuco, ni yayindi y'umunyarwandakazi wisize amavuta y'inka, ntabwo ari mukorogo, ni ukuri kw'Imana. Mwongere mumushimire. Muryango mwiza rero, mwabyaye neza, ariko ni ukuri uyu yarakwiye kuba umukazana w'Abasinga, azabyara Abasinga kandi azagura umuryango. Ariko namwe muzanezezwa no kubona abuzukuru bavuye Businga baje kubatera imbabazi. Inshuti nziza rero, Rwabuhi, wanywana yanywana nawe, ndagira ngo no kugushima, ariko reka mpaguru nsabe Yves Gejuru babandi nuko. Ibindi rero MC karame nuko ibyo ni ibyanyu, reka turamera nka ya nkabyaye muki nuko asigaye rw'abashumba rwose. Yves nyaruka ibintu byaciyemo ihute rwose, ati munyemerere ego DJ kazamure, hanyuma Yves tumuha umwanya nawe wo kugaragaza amarangamutima ye ayagaragariza Cecile dukunda, tuyisenge, twarayisenzera twumva n'ubu turacyayisenga, nayo mpamvu tuyishimira uyu munsi utagira ukusa, umunsi ukomeye. Banza uhere kuri baramu bawe Yves, nabo bashimire cyane, bamaze igihe bari mu nshingano zo kwita kuri mushiki wabo, bamurinda ikibi gikomoka iburyo n'ibumoso, bamugaragiye bamurinze rwose ibidakwiye, ngaho bayashimire cyane. Ngo yabandikiye aha rwa rwandiko wabandikiye, ngira ngo nkuko wabitega bari impano idasanzwe yabateguriye, kandi nanone amarangamutima ye n'icyo avuga kuri mwe nk'abaramubebeza. Aha, urakoze cyane. Mukuru wawe nagushyikirize rero bwa butumwa wateguriye baramu bawe. Aha, urakoze cyane. Ego mwa bahungu muri mucakira amadolari mu izina rya Yesu. Ati muyakire rwose abashimire, n'ubundi ahari niho nandajya. Murakoze cyane, mwarakoze, mwarakoze. Hanyuma rero urumva mwa bana ba mama mwe, ntitwagumana za nzoga badutuye, ngo tugumane amaturo, ngo tugumane inkwano badukwereye, ngo mugumane n'amadolari, ngo na mushiki wanyu muzagumane. Ubwo byahwaniyemo nimujye kwicara. Ariko nimubanze babaha agafoto, babanze babaha agafoto, munashimire mushiki wanyu cyane, nawe abashimire mu marangamutima ye. Mwarakoze bahungu beza ba data, mwarakoze. Yego, mwarakoze cyane. Marene uradusigiramo metero 2, imwe nibwigeze, imwe nibwigeze, iya kabiri ubikoze neza, ndagushimiye cyane, Imana iguhe umugisha. Mwarakoze rero. Ese ubwo ntimwantize ibiganza ngashimira abo barumuna banjye, baramu ba Yves, basaza ba Cecile. Thank you, mwakoze, mujye kwicara. Ndavuga basaza ba Cecile. Use hafi ntihabahara cyangwa hakurya barabakira neza. Yego, mukomeze hirya babakira iwacu, ndavuga iwanyu. Okay. Hanyuma rero Yves, va ku giti dore umuntu rero, ongera umuntu ko ibiciro bigabanutse, kandi bwa bwitonzi bwawe ugabanyemo gakeya, ndashaka kubona wishimye. Woyamuhobere amasabato 7 arangire. Sabato imwe irashoje, yikurikiye nayo igiye gukomera. Murekeraho ibitotsi bitaza. Nimubakomera amashyi cyane abo bana beza, couple nziza cyane. Ya, abana beza cyane, beza cyane bashimishije. Uzi ko waturuka hirya atabizi, wagira ngo Cecile ni mushiki wawe ukaba musaza. Donc murasa no kureshya, nubwo nta ureshya n'umugabo, kandi no kwitonda nyine turareshyira shonjesha akontu nkavuze nihuta, ariko kandi nanone mukaba imfura by'ikirenga. Ongera umuhobere, ntacyo bitwaye, isanzure. Isanzure mama. Wow. Rakoze cyane. Ko abantu bari nahangaha amashyi yabagabye ku mashyi pe. Imana ishimwe cyane. Yves, uyu kubera umwanya mwiza wo kugaragaza amarangamutima yawe, ati nkwambikiye impeta nk'ikimenyetso gishyira ku mugaragaro urukundo rwanjye nawe. Izo nama z'itangazamakuru nazo muzumve ni ingenzi cyane. Abana baravuze ngo nta foto ntacya cyabaye, urumva ifoto ni ingenzi cyane rero. Yves, unyemerere rero ugaragarize Cecile amarangamutima ya Tuyisenge, kazina keza cyane nakunze, ariko sinakwibagirwa na Kamari no kuri kw'Imana. Ibe ngaho uti nkwambikiye impeta nk'ikimenyetso gishyira ku mugaragaro urukundo rwanjye nawe. DJ mwiza, kwa kundi kwawe mu mwanya mwiza nk'uyu. Ati impeta nayisabwe na benshi mbona itabakwiye, Cecile w'imfura unkunda nkamukundira, namukunda kankundira, urwo mukunda ni kimeza sinaruhishahisha. Ati mukunda urukundo rw'imbamutima, ati ndumukunda ku manywa nkamukunda nijoro, nkamukunda imvura igwa, nkarumukunda ubutaruhisha. Abari aha nimutize biba amashyi ashimire Cecile Bakatunga. Rakoze cyane. Thank you. Wow, abana beza cyane. Aha, turiya dufoto bahoberana muzatwiteho kamwe, muzakagire keza, bazatwereka abana babo bafite imyaka 95 aba babyeyi babo. Rakoze cyane, mubyereka ababyeyi nibyo. Abajene baraha cyane. Yes. Ati ngushikirize ururabo narwo. Cecile, wabonye ko ruriya rurabo rutoshye, ntubona uko rusa neza rudahungukirwa, nguko rutoshye niko uzaho rutoshye mu mutima wa Yves ubuziraherezo mu buzima bwanyu bwose. Ngaho rumushyikirize narwo. Ego kagafoto. Cecile, ujye ukanyuzamo umusekera arebe iyo nyenyi isa n'amarembo ajya mu ijuru mama. Ati ndagukunda ni impamo, ngukunda urw'ikirenga, ndagira ngo data na mama rurasendera intwari ndaseruka, urwo mbabwira nirwo rudutera kwanda, urugwa neza kandi cyane rutemba ituze, ntacyo warunganya ndabara. Aho ruri ni haba umwaka. Bahungu turuvuge imyato, bakobwa turuhe impundu. Rutembe ituze. Wandagaye ndagurwa maze nanjye ubwo nkazagira ntyo, kurya ndinda nayigera kabiri ndarugutuye. Ntakiruruta n'ukuri, reka ntacyo warunganya. Ntakiruruta n'ukuri, reka ntacyo warunganya. Nirwogere, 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 nirwogere rwukagwira, rubiganza amarumbo, rusendere rwiziya barufite. N'umwambaro w'umurimbo, n'umuringa ubereye ukuboko, n'urunigi runigirijwe ijosi. Abakuru turutura abato bato nabo dusigasira iyo ngabire. Randarande Rwanda cyane, haramberwo n'abarugira, harukomeze ruganze, rutubera akabando k'iminsi. Wandagaye ndagurwa maze nanjye ubwo nkazagira ntyo, kurya ndinda nayigera kabiri ndarugutuye. Ntakiruruta n'ukuri, reka ntacyo warunganya. Ntakiruruta n'ukuri, reka ntacyo warunganya. Nirwogere, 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 nirwogere. Wandagaye ndagurwa maze nanjye ubwo nkazagira ntyo, kurya ndinda nayigera kabiri ndarugutuye. Ntakiruruta n'ukuri, reka ntacyo warunganya. Ntakiruruta n'ukuri, reka ntacyo warunganya. Nirwogere, nirwogere, nirwogere. Bivugwa ko amahirwe aza rimwe mu buzima, nk'urumuri rutazima wanziye mu buzima. Ni koko niboneye inyinya y'amahirwe mama, kuba ndi kumwe nawe senge ntako bisa. neza maze insubiza uko nayisabye igiye kuntora nyiresawe imitira mu mutima utuje umwari mwiza w'inzozi zanjye uko nkubonye njye mba nisetsa setsa mbega ubwiza ntiwareba burahomera mbikubwira nkakwitegereza mbega umutima w'imfura yo dore ngo ngenda hirwa yo sheri wanjye mwiza wanjye ukuruta sate yava he sheri wanjye mwiza wanjye umuruta sate yava he neza neza yarantwaye nanjye naramwihariye umutima wanjye muhemukiye hora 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 igikobwa nkunda umwiza usa n'u Rwanda mbega ubwiza Nabangira kurinda indatirwa abahize mirimbi ya rwihumbira nkubiri burya izangarambe zirazigombera amarusha na rwomataha ndavuga mushumbu gishaka amata tibyambaraga ruzambazera amagabari na kigingo data mwiza mubyeyi mwiza unkundira nze ngusanga ngira nti ririya gajo ryiza mwaduhaye two burya twamwakire tumukunze ni umwari wituze n'urwoga rw'urukumbuzi n'urukundo rudatuba burya ngamiseko isesuye uyu muryango we wacu wakiranye ihangu azana kibere nk'irembera nanjye nta kindi namwifuriza avuye mu muryango agiye mu wundi mwifurije kuzagira rwabuga rw'imiyange izanyana z'ibihogo maze na za nyina z'imikondo maze uruhimbi rwabo he no kuzagira umbu wampaye maze unkundira mubyeyi mwiza izo twabakwereye zishokana inkuyo zikakukana indi nyakiri nkunya kugira Imana murakoze cyane murakabyara atereka ngo agasa n'ubwatsi bwazo urakoze mubyeyi mwiza maze unkundire mbanze njye kwa data nakagaruka ndazagaruka burya ngo iyo naje ndimpindanya mu ngabo ya mpabuka ntwara amacumu asohoka mu ngabo ingabo yanjye nisura ibana niyarutambika ntambaro nyisandaje mu rugamba ntigaruka burya ngo bisha bagize rukenya ntambara ngo aho naje ndi rugaragara neza naje ndi cyaho ndi cyankanika naje ndi mikwege ndi shongora amahanga bizigira by'imfizi rimburangabo ku itaburo twataramye umwanzi namukubitiye mu bikombe aho mu bicu baranyamamaza atwibise inkotanyi y'amaboko maremare burya naje ndirimbira ngabo kwitabara burya ngo izi wacu zimotogwa biziminega iyo ni ingabo nyirigira nimbisa n'ingoma ikisesura imbibi zikamariza impeta burya ngo impinga zambariramo intanyamusozi hagera ngo biteretse amariza izabene rukaka izo basanze zigaramye maze aziguruka amahembe data mwiza ino so nkundire nkora mu biganza byazivuganyije nibise mu rwego kabyarawe murakoze cyane. Ni nyanja byirikanye igitugu ni mbona rutebeza mbuga ni sati nyoshereje amanywa ni numuhe utemba ku mubiri ni kurya zakundiwe n'ikirere zigahora ziziwe n'ikirezi zikazibukira ikimena cy'abaswa zikirangwaho kibera inka zikitwa Imana yaremye Kigeri zirahama zitegeka ibihe by'inyambo zuhira iminyina n'imirimba zuhira iminega n'imirindi umwami ahamagaza izimurambe umwirimirizi ntiyazikerereza zirongoza ingo zikabare zirakabuza impinga yatsinda barazirangamira igishari batiyo nisonga ingabo nziza ikabisata ari wowe ibona akira data. Ariko sindaba umuhanga mu kugabana mukaba abahanga mu kwimana amashyi ibi niki data iwawe ndi umutoni izo bakoye twazigejeje y'amahoro nta mwana usaba iwabo ngiye gusohoza ubutumwa nishongora Ntumukinzi yaje mpurura imbere n'isuri ntindakurasa wisenya ati ndazana ingabo y'isuri nturaba wisurira ibyago muri ibi byumweru ati ndazana ingabo y'ibyuma ntincakaje ibindi bararasa ntibahamya ati ndazana ingabo y'urutare ntiyo nafora Kayumba ndayituraguritsa ndafora ngejeje mu nkiko z'ibitugu ngiye kurekura mbona arahungetwa nihumura sinavukiye kuvusha Nyamuganza mu gitaramo nduwimana yihereye umugisha ndi icyogere ndishyaka barandirimba atabuja n'abagabo b'abanyabwoba baranyiyambaza bati Kayumba uzaturwanirira nimuhumure ubwo Rwanda nkirurimo murakingiye nkorera ku nkoni uyihesha umugisha hanyuma. Nkunze kunzi nteza umpaye zisa n'ubwatsi bwazo, amazi nzayanywa n'indohama. Hanyuma nimwumva ntakivuga ntimugire ngo ndi umugesera, ndi umwega w'umwakagara, ndi umusore uzira umutete mu nda. Ubwo nasezeye. Mwarakoze cyane famiye Sogokuru Murasira, mwarakoze. Dutumira iyo mpano ya Sogokuru Murasira, niho tugeze. Protocol babidufashemo kwabo gake gake. Iyo mpano ya Sogokuru Murasira, hanyuma bayitegura haraza ba nyogokuru bitegura. Nyogokuru ngiye kuvuga ba mabukwe ikiba ariko no gutukana. Nyogokuru na kumi ibandisomye neza, nyogokuru 8, nyogokuru Ereda, nyogokuru Gweja, nyogokuru Nyiratake. Nyasomye neza nuko. Tubanze rero Sogokuru Murasira, famiye Sogokuru Murasira, hanyuma abo banyogokuru bose nibazire rimwe. Protocol ababishinzwe batwingingira abo batate bacu bazi. Batate ni karibu. Munyemerere dushimire umuryango wa Sogokuru Murasira, tubakomera amashyi cyane, mwarakoze babyeyi bacu. Hanyuma ba batate bandi bose nari maze guhamagara rero nibihangane bazi aho bishoboka, ababishinzwe badufasha, abadahara abana bakabahagararira. Ngwino mama, ngwino shenge, aho nahereye muha amazi, kandi ziwanyu zikamwa zose, amarwa yuzuye intango, kandi n'ubuki busesa iminza. Ngwino kibondo umujyani wanyu, iyo ababyeyi bahoza abana, banga guhora bakabahendahenda, bakabahongera ababaheka. Nugerayo bazaguha amata, baguha impenge usomeze ishyushyu, n'umutobe uzakumara inyota, kandi n'impungure zihoza abana. Urihe manurira, urihe ngo nkuhoze, nifuza ko waziwanyu. Mu mata bateza adatemba, ko biganza bikamariza, n'aya nyambi inogeye amaso, n'aya nyambi inogeye amaso. Wenda amasetsa numva wagute nyorotse rwose ngo uhite ukunda gutakisha warakarita warusinabatsinza muga ngambera n'umutasi gusa kuntabaza umuseke wa kare buza gusasanisha. Ngwinore menye umuravumba n'igicushu n'igiti cy'umuvumo, ndetse imbehe n'inkongoro niho biva. Dore isekuru n'umuvure ngakwa akamaro k'umuvumo, urankujyana iry'abega kwa bikina, usangeyo ujegera n'isabukuru. Baziretere bazinikize maze inka y'abagunga igukamirwe. Impundu z'urwunge urasanga mukikijwe n'urukundo. Impundu z'urwunge ruhu rw'ababyeyi baherekeje n'impundu n'imuhumbya n'imigisha myinshi. Impundu z'urwunge, impundu z'urwunge, impundu z'urwunge, impundu z'urwunge. Iki giterane cyacu kizageze n'ejo. Mama shenge, mama we wokabaho we, ngwino mwihoreze nyabuku amasaha atembera amadakika kazunguruka, ni ku mutima utekereza waterera intege. Ngwino mwihoreze nyabusa wishira agahinda, ndagukunda ntawuryarya, emera yuko ngukunda pe, umutima wanjye nturanirwa, yewe nzahora nkwikundire. Mama data, mama shenge, mama we wokabaho we, ngwino mwihoreze nyabusa wishere iragahinda. Inzozi nziza naraye ndabutswe, umwana nkunda n'urwererane rwizihiye amaso yarambonekeye arampumuriza. Buryoshye bazirinde rurabo rwera soko kwiteke. Ngiye gusura umwana nkunda ndamukumbuye, umwana nkunda hashize iminsi tutabonana, utobutoshe bazirinde amasezerano yose uko Imana iyatanga yakomejwe n'amaraso y'Umwami wacu Yesu. Isi ntibizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Isi ntibizavaho, ijuru rikavaho, uwizera Razabura ayo masezerano byukora nk'Aburahamu ubura amaso yawe bari inyenyeri wizeye amasezerano y'isi yose isi ntibizabaho ijuru ayo masezerano oya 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 ye sinogenda nashe Let's get it. Notre histoire commence dans les rues de mon Kigali. Yewe nawe toute la nuit, avec ton sourire qui m'éclaire. Moi et toi on fera le tour du monde. Gucci, Prada, c'est moi qui offre. Inga milioni, c'est ta dot. Waje ngukeneye, irunguri njya kure. Je veux que tu saches que c'est toi que j'aimerais. T'es ma señorita, ma reine, mamacita. Tu complètes ma vie, yabaye jolie et bukosa. T'es ma señorita, ma reine, mamacita. Tu complètes ma vie, je te trouve jolie mais conquista. Mon amour, mon amour, mon amour, mon amour, mon amour, mon amour, amore, amore, mon amour, mon amour, mon amour, mon amour, mon amour, mon amour, amore, amore. Oh yeah, baby girl, you make a good man turn criminal. Mu bandi bagabo wangize general, intore cyane, I can't deny. Now I'm thankful to Jah to bring you in my life. Ndetse n'u Rwanda rwarabyemeye. Big Gucci got your back. Me and you mu bicuma amashenge we. Waje ngukeneye, irunguri njya kure. Je veux que tu saches que c'est toi que j'aimerais. T'es ma señorita, ma reine, mamacita.